Esengirene mana yange ngirene kara kantu uri amukobwa afite gakoreye urumva gakore iki ntanubwo ni nakantu reba ahantu yicaye urebe kari umukobwa ureba ahantu yicaye nehe ni muri toilet cyangwa muri bathroom numbaze uri kwimagine iki nari kwase niko basobaho kera kamo sobanuye Iyo ushaka kumenya nimba utwite ndakeka ko ari kariya kantu hari amamodeli atandukanye mu bihugu bitandukanye hari akandi wagira ngo ni ikaramu ariko kariya ko nanjye n'ubwa mbere nari nkabonye hari abashaka kuba tubeshya bazanye calculatrice ntabwo yari calculatrice ku mana yanjye njye ngirane njye ndumva naniwe Kumboni winu byose byabaye uruvange Ndarira ndigonga narira na wamoza marira I'm gonna be alright Iyo ndebye mu ndorerwamo uwo mbona siwe niyumvamo Abigira abeza bakanyihishamo mbabona nza nabigwamo Use your head, use your mind Kwita kuba gutesha umwanya any day any time ujya wira muri miroire ukabona ureba ntabwo ari we wiyumvamo cyangwa bigeze bikuba mu gice cy'ubuzima bwawe ukajya wira muri miroire je pense que ahubwo rumuma ikintu wowe ureba we uriya mudamu yaratwite donc forcément yarebaga kandi iyo utwite ubu ufite ntabwo ari wubona Urumva yarebaga isura yariko akisanta otroma. Ntabwo uri kumva icyo ashaka kuvuga. Niko kundi ntabwo umuntu watwita byifuza, babe. Ntabwo agirira reaction yabonye menye. Ariko peu importe uwo muntu atwite n'ubundi icyo umuntu abona ntabwo aricyo kiba kigize uwo muntu kandi niwe udatwite. Abantu bakubona hanze bakabona Christine arimo gutambuka. Ariko ni wowe uzi vraiment réellement Christine wari we yego birumvikana me hano muri clip urumva icyo hanashatse kuvuga ya wa hano yakoresheje scenario y'umuntu twite cyangwa wamenye ko twite ndakeka ariko n'umuntu wese mu buzima hari igihe wireba ukavuga ati uko siko nari napanze uyu munsi uko siko nari napanze ubuzima bwanjye naho ngaho nkeka ko bari akireba akavuga ati aho nifuzaga ngaho muri présent aho ngaho muri présent ariko yavugaga ubuzima rega ntabwo biri baze ku muntu twite gusa
ubuzima busanzwe ubwo bwose nyine uwo deja la base uwo yibonamo ntabwo wari we yiyumvamo nyine isura ye kandi ibintu turi kuvuga bibimwe sinzi impamvu nyine turi kuvuga ibintu bimwe kuki utari kuvuga nyine uwo ari we isura ye abantu babona inyuma ntabwo ari we ameze ariko ameze mwindani of course kubera iki hano ku mukobwa kubera ko aratwite kandi bigaragara ku mukobwa utwite hari giye nimba ifite amezi atatu nta kintu ubona cyose kije je upa tinda ho kuko twite nyine kuba ati isha mu rugero rw'abantu bose n'usanze wende umuntu waburaye wi umuntu waburaye wori uwo buri gihe ushaka kuvuga ibyo abantu bareba naho ubwo ibyo ureba nange uko nireba muri we ntabwo yirebye yavuze iyo nirebye mu ndorerwamo mbona ntari uwo niyumvamo ntabwo ari iyo abandi bandebye kandi ntujya wumva lyrics kandi ubushize nawe wanyigishaga lyrics Jesus Trust me, the light is gonna shine. If you have just a name, pango, you manna. Don't let a man put you on. Having no me, I've started to watch a ling on Ariana. Ariana. Man, what are you wish? I'm not saying what you wish. If you send her, I'm pango, you man, you just be tossed around. I'm pango, you man, I'm pango, Satan. Rero hari n'imipango y'imipango tu ntabwo ibintu byose for example nimba tuvuge for example umuntu akenshi na kenshi gutwita yutwitse babyita ko ari icyaha wasambanye faske je dire youtubatse donc ibyo ngibyo rero nk'ubu ngubu ubwiye pasteur ntabwo akuvuga ngo ni imipango y'Imana kubera ibintu byose abisamisha n'imipango y'Imana oya ndakeka ko kwize mu buzima oui mais aussi babasha kuha kuguha espoir kuguha ikizere ko Imana ukumva ko marigre nibibi wakoze Imana iri kumwe nawe ariko ko Imana ibabarira cyangwa igufasha no mu bibi ni kibasha guha ikizere cyuko byose bizagenda neza nada yes nzatuma amarira agera nahashira nisi nisi sigusa iminsi nisi sigusa yes nzatuma amarira agera nahashira iminsi nisi sigusa iminsi nisi sigusa uwari umwana yabaye umukambwe uwanze amataje yarariye se ibintu byabaye ingume bibabaza buri umwe abantu sinzi nimba abantu babibona n'umwana nge amarayo nimbona atandukanye n'abandi bahanzi clipe ye ishobora kuba itarimo igikabyo iclipe ntashyiramo igikabyo ariko uyireba arayumva clipe iri simple kandi isobanuye ibintu byose ntabwo ari nka za zindi zisaba abantu miliyoni kugira ngo urabona clipe vraiment arayivuga n'urutoki rwe araruzamura akarutunga kamera akaba ati no n'umwana n'umuhanga wahari n'umuhanga deje ni impano ye kandi shwina urumva ko ayo style yiwe rero ibuzima bwe ni style y'abana kera twitaga wiga primaire wabona ngo ukuntu hari abahungu b'abagome abahungu b'abagome umwana ushobora kuba arwana buri munsi cwa kandi akaba ari na wa mwana nanone zizere kuba gutya abandi bana bumva bakwegera cyangwa se bakwigira yaba modele kandi wa mwana wakamaye bo ariko utanga urugero abana bifuza kuba nkawe akajya kwiba agira ati ariko abandi bana bakumva nyine ni ubukoboyi bakabyita ubukoboyi n'umwisi umukoboyi amarari ni umukoboyi To be the season now I quit Oh man, I'll be you my side Since I tabaru ke amara masaza Mora mbirwanya Nubwo hari byinshi bikimbere ibamba Ibiba byose ni imipango y'Imana Don't let a man put you under Yabi shatse watching on Ariana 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 Yesu nzatuma Amarira
agera nahashira iminsi n'isi sigu busa iminsi n'isi sigu busa yesi nzatuma amarira agera nahashira iminsi n'isi sigu busa iminsi n'isi sigu busa bizagenda biza aho bizagenda biza Bizagenda biza knocks on the beat wa gwan Ikindi kintu nishimiye muri iyi clip nuko ndiye ko ukuntu ya atari we wikinishije kuna atari we wikinishije muri video clip nuko ndirimba yari ayo wayihimbye cyangwa ari uwo wayiririmbye yashatse kuvuga story y'undi muntu kandi twese twiyumvamo kuko atari wewe werekana ko afite ibibazo n'uyu mukobwa yashize umukobwa afite n'uwamuteye kuko isi ataba we bafata ari we yohereje message tugatwa ariko kuki buri gihe ushaka kurwana n'ibyo mvuze no ni juste nuko uvuze itwa kenshi na kenshi bireba abantu babiri yego ariko abahungu muzi neza ko buri gihe mwebwe mushobora kuva muri situation ntabwo ari mwe muba mwikoreye inda Uyi santa neza mu mugore niwe wumva muri societe abahungu bava mu iyo societe bava mu icyo kibazo bikura mu icyo kibazo mbivuge bumva hano babarimbwa kuko iki kibazo no iki kibazo ni cy'abantu babiri kibazo n'umva rero akenshi na kenshi ara limite n'umukobwa iyo agifite abibwira umuhungu umuhungu iyo amukunda niwe birya cyane kuko bagomba kwidemerda agatekereza nimba agomba si c'est trop tard yo kuyikuramo cyangwa se nimba agomba kumujyana iwe nimba agomba kubaka nimba agomba gukodesha inzu amafaranga Ni umukobwa bikubwiye ubyanu ubyemera nubanga ikibazo ni wowe ugifite muhungu umukobwa ucyategeze ategereje no kuzafunga akenshi muri societe usanga abahungu ngo singe nyinyi nutera inda cyangwa se ngo nge wangu urabizi ngo ntago ntago nashaka ibintu ri serious rero icyo ushaka kuvuga ushaka udashaka ibintu ri serious wa mbara mashashi ariko hano se tota ndigucyo cyangwa nuko en general nuko iso peu ko muhungu wenda wabikoze abameze gutyo Ako nanone bi possible ko amalon mu byo ari gukina ashobora kuba afitanye ikibazo n'uwo mukobwa ariko bombi babiri bafite icyo kibazo. Cha. C'est possible aussi. Ifo ko nza kureba neza zira message bari kwandikirana ntabwo kuzubasha kuzisoma neza. Ndakanda mpaka nzisoma. Okay. Anyway, ni byiza ko ko iyi clip izanagera no ku bakobwa muri ifaso urumva ntawe ibusi yakina ko rwo wenyine ko rwo ufite ikibazo we yari kuvuga ko afite n'iki cy'ubukene kiki ariko iki ni ikibazo gikunze kuba muri societe nicyo nshaka kuvuga ni iki kibazo cy'abakobwa se n'ibiki ni bikunze kuba abahungu mujye mufata responsibilities zanyu ntabwo umuntu aba yitenga ariko umukobwa ni we yisama nyine ariko wowe wayitenga ariko waretse kuyisama ntacyo cyatwa Ese nawe mwanye mureka kujya mu bakobwa nanone usipo commence. Umva pe. Mwanye ngo arabafata. Muri abakobwa ijana. Hayemo pome cyangwa zicunga. Ni hagira uri sama ararirye. Ni mu ryitaza mwese yo hapa problem. Nta muntu uzagira jaruzi ngo yariye pome wenyine. Nta nundi pome rizaba baragurya menetse. Ubwo ro ni muri samye. Nawe bahokoneza ko iryo pome waririye ariko wumve ko iryo pome nimba wamize urubuto biraza kugorana kurinye tusempromo ndumva turi kujya mu bintu byinshi wandi ibintu dufite ko tubishakira indi video tubivugamo kadukomeze turebe iyi reaction I'm a lion you know that me want Ibiba byose ni mipango y'Imana Don't let a man put you under Yabi shata watcha linga na Rihanna Na Rihanna, na na Mbigara gara rero, ino clipe, mbigara gara amalona li kumaner Araraka yan, Yabi Yabiga ti, ijo vza mea ugungu Imana ni indi imbere, mira mutsaiba ingongo na juringa na Rihanna Sibye ko Rihanna tali urugero Sezi mpamvu bamugize ikigirwa mana. Oya babasha kumvisha. Nuko ari ryo zina riri. Niryo zina ririmbitse. We, rero ariko mu bigaragara nta amaroni ni umwana w'umuhanga mu banyarwanda. Je pense que nshobora no kumuvuga kuvuga ko ari aza mu bahungu ba mbere. Kubera ko uri aza yaje ari kurimba yambi. Wow. Ubuka yambi.
yambiye yari umuriro akurikiza hajya hanye ndi babuhangwa ngo iki ngo nawe byakubaho nawe byakubaho iyo mwe ndi cyakoze yakurikiyeho nawe byakubaho ntabwo nayikunze yarimbanye na wa mubyeyi ariko buri gihe wumva ko afite impano afite ijwi riri ryihariye kandi ikindi kintu nakunze kuri amanone ntabwo ameze nk'abandi babahanzi bashaka amafaranga aririmba aririmba iyo hari ibyo kuririmba bihari iyo bidahari si bien ariko iyo uririmba buri gihe kugira ngo impressione birangira uririmbye nyine bikarangira uhushye muri mikoro bikaza ari ubusa mwakoze rero kureba video nikora nanjye kujya nizinga mu magambo rero reaction video ya babiri bizagifata nyine izagifata igihe kirekire ariko nyine mwavuze ko mushaka kumubona mwavuze ko mushaka ukuri kwe nzayengerageza mubazanire urumva ariko nanjye ukuri kwanjye nzajya nkuvuga nubwo wenda kutari trop vrai hano ntabwo umva hano ukuri kwanjye nako ni ukuri kwishya ariko kwawe nawe ukwawe n'ukwawe ubura ntabwo ari ukw'abantu bose nawe ntabwo wakoze kutureba imana ibahe umugisha kandi turabakunda cyane.